reka nizere ko meza fresh cyane kabisa aho muri hatandukanye umukino ukomeye cyane byo gukipe ya Etoile de France na ikipe ya Bugesera abafana hanze bakubise kabisa kuri stade Ngoma murabona ko mu gikuri kwinjira naga ari ibintu byoroshye cyane abana bakiri bato cyane gusa amafaranga naga ari menshi kuko ni igihumbi ibihumbi bitatu n'ibihumbi bitanu muri VIP urabona ko rwose urujya n'uruza rw'abantu ni benshi cyane kabisa baje gushyira ikipe ya Etoile de France kabisa ni umukino ushobora kuza gutuma nyine imwe imanuka haba hagati ya ekipe ya Bugesera na ekipe ya Etoile ubwo rero urumva ko ni match ibikomeye ku mpande zombi ni match yo gucisha kuri Magic Sport TV ngira ngo muri buze kuyikurikirana mu gihe abandi baza kuza kuba bari gukurikirana nyine match ya ekipe ya Rayon Sports za kwakira ekipe ya Kiyovu Sport ubwo rero natwe turaza kuba turi hano ingoma turi kubagezaho uyu mukino ukomeye cyane uruhemure w'akamaramaza hagati ya ekipe nyine ya Etoile na ekipe ya Bugesera bakera muri mu Bugesera bahageze twahageze kandi dusanga rwose bare bahageze byari ibintu byiza mu byukuri ni match bateguye mu buryo ubugiye butandukanye Tista Show de Mike Red match ndayikugezaho gatanu kuri gatanu nizere ko tuza kuza kuba turi kumwe rwose ibintu bikaza kugenda neza cyane Stay on touch Tista Show de Mike highlight muraza kuzibona ku Shot TV mu gihe ibindi abaguze Star Time baraza kuyibona kuri Magic Sport TV Rwanda Tista Show de Mike